tugiye gufata ka pose gake banze nakire rutabingwa rutabingwa mwiriwe neza ntano na backstage ngira ubundi creativity irakonta mwana mu bintu byose niyo mpamvu abana bo muri nine basigaye bari mu mashuri bari bigiramo sanga unyereye ku gishyimbo ugiye gusubiza imibaresha naho muri nine sha muzi kuri akawunga ku ntebe wicara wiga imibare utangira kuyikubita imibare ukavuga ati boro ntago yuzuye nk'iyejo iyejo ntago ari ukuyanganaga nta gahunda ya leta yo kugaburira abana yatumye bagira ubwenge nigeze kuvuga ngo buriya kugira abana bajya bafata ibintu mu mutwe bajya babaha indirimbo bajya babwira abahanzi baririmbi amasomo ambonye aririmbye shimi wayumva utuntu twe tuba twumvikana ariko uyikubi na Senderi ariko yakumvikana kuko nawe kugira ngo shootinga vya Senderi foto na rompwe zose ziri i Kigali n'amafoto yabiri cya video ari muri jaride nayo ma ango yonyine abakenewe gutyo byose bameze gutya guze ngo reba Kigalisha kamara bavuze ibintu by'ubukwe kandi bavuze ubukwe ndeba uriya mutipe nako ni umugabo azikwe musinga ubukwe ku buryo ngiye bumbura umugeni ngo muhakaze ako bana abantu bakora akazi karyoshye uziko aba type ikiraka batabona cyabagena re divorce yonyine ako ndashaka ko nayo mwajya muyiyobora mwazakoze concept mugaye bati na divorce mugiye gutandukana kwa kundi baza bafatanye mukahita mukoresha ingune byiri ngo umugore aturuka hariya n'umugabo hariya batambuka ngo bashyiremo metero nk'uko twababwiye ko bazaba bari kumwe ubu ntago bakiri kumwe kwakira abantu bakiriye inkuru nuko bayakiriye bagahabwa n'impano abantu batandukanye umuntu akaba yaza ati baratandukanye umugore ntanzu yari afite ngenda yimuhaye hostinga divorce byaba biryoshye rayiboro no kumurenge birakora byatari hari umurenge nagiye ejo wundi wanyarugunga nsanga hari umugore waje gufunguza umugabo we yanarakaye yatanze ikirego baramufunga ajya gutanga ikindi ngo bamufungure yareze ribu ayijyana kuri ribu araza arinjira ati madamu tugufashe iki umugabo wanjye naramubuze atari hese kuri uyu murenge hehe sara mu mfungo ninde se wamuzanye hano tinjyewe na kalisi yari yakoze iki se yarankubise naho se tugomba kumuhana nyine urumva n'ora batipa bari seriye turumva uri agomba kubuhanwa ntagomba kuzajya gukubita ngo hanyuma uruhinja rw'amezi atatu ruzajya ruza hano mu rugaburire nigendere njye mu mugumane tiyo bije se kurabona bije baduha ni bugenza cyaha ngo niki mu kigenze nta kibazo mugenze uru ruhinja urumva kanakire rutabingwa pasi adukubitemo akantu k'akazi iki mitembagarura abantu bikarongi ni nashyoronge baroshe kiri ngo mva ngo ndashegeja barusha gushegeja kumva ngo ndashegeja mu biti binini ndashegeja gawe by'amashararasha kumva ngo ndashegeja nzigira ivuga vuga ndashegeja gawe hingwa mazi ugira umva ngo ndajesheja haleluya ucike intege ntabwo njya namamaza kuriya birana narabisobanuye urebye comment zo z'abastar umenye ikibazo kiri mu gihugu hanze usanga muri comment ya Chris Brown arimo ngo how to make $200 in 2 days bari ku making a man mu Rwanda muri poste ya ruturu usanga harimo ngo nimufite ikibazo cyo kurangiza vuba ukahita umenya ngo iki gihugu cyaragenderewe ibintu byose biri kuri social media oh haleluya bibiliya itubwira ko Imana yatanze umwana wayo w'ikinege
sibyo mwabana b'Imana mwe aho buramu rabana b'Imana we kandi aratanze umwe w'ikinege wowe uri igiki izo ni imbaraga zo gutanga ibintu ufite byose ntagaruko wowe wabivukanye ntacyo urusha abandi nukubera ko watanze ako sha Imana ishinga ko atabwiriza abami gutanga ubundi no gupfa Rumaga azabazana Yesu azabazana ubundi zo ni indirimbo z'urusengero rukizamuka usanga ari kurimba nyine ko Yesu azabazana ukajya mu mwuka ukumva ko nabandi bazaza intebe zirimo ubusa iyo ndirimbo nkitangira ishona nararirimbaga ngo Yesu azabazana none mwaraje mwakwikomeye amashyi none abatishyura sasa ngiye kuzajya mu bivuga kazabasubiza ngiye gukora remix kazabasubiza ako mujya musenga ari umuntu ejo bundi wanyandikiye message umuntu uzongera kuvuga imana muri blog zawe ndahoze ni imana yaso Ntabwo muzi indirimbo y'abarokore ngo Yakobo mwana wanjye yumenye Imana ya so iyo yakoreraga wari uzakorera none ako iyo ndirimbo bihagije muri ADPR mukahita mukoresha amazina y'abantu bari aho ngaho gusa rutura mwana wanjye yumenye Imana ya so iyo yakoreraga wari uzakorera rumaga mwana wanjye yumenye Imana ya so hari umuntu uri kuvuga so ni so we Ayi boro bitabinyibutse ukuntu uza amafaranga natanze ni forumo za korale. Majyaba ruguru twambaraga imikara. Majyepfu umweru. Hajyagaho gake kubera isabune. Kandi cyaba byeyi barashyigikira iyo wagiye mu rusengero. Sanga bavuga ngo babatumye imyenda. Direct bahita bayidodesha. Ara abantu mvugiye nyine. Uzo umuntu wambaye imyenda mishyashya muri korari kajya imbere mwe murabizi. Niyo yaba atazi kuririmba. Niho umuntu wambaye bodaboda nshyashya muri karitsiye agenda kuba ibirenge. Kurya utureba hasi ukibonere. Ari abahanzi bitwa ba Yuda sha Juda music arya. Se ni Juda ya Yuda? Ni Junior nande? Seruma wazamaye korabo y'igisigo kimwe mwana. Oya sekana. Ako nyabitanga. Muri igikoga cyo ako rero harya abantu babona ubwiza ntabo hari akavuga ko ufite amaraso meza kandi yose na aratukura mwana. Bura mu tipe ndafite amaraso meza ubwo. Ngo ashatse kigabo kibiraso byiza bihese by'ubururu. Abanyarwanda nako tujye twemera n'umuntu arakunda buriya mutipe afite igikundiro bakigurira heza nk'abantu ngo baramukunda kandi yarakoze yayigize gutya none hari ukuntu tubapfunyikira umuntu akakubaza akakubwira ibintu byose ngo ubifite mu mutwe ibintu abakubajije nimba bafite mu birenge we Ladies and gentlemen, thank you so much. We can go and get in on the